abaraperi bazataramira abahanzi bazitabira igitaramo cyo kumurika tape icyumba cy'amategeko bamenyekanye amazina amaze gutangazwa higanjemo amasura mashya mu njyana ya hip hop byantangaje cyane ariko nazo twari twabigarutseho igitaramo ni igitaramo cya Kidumu kizaba tariki 26 z'ukwa munana buzacyaba icyumba cy'amategeko hanyuma gitegwe n'abategwe icyumba cy'amategeko abantu bateguye kino gitaramo cya Kidumu ni Ma Africa ni nabo bari gutegura igitaramo cya Riderman na Bulldog cyo kumurika tape yawe itwa icyumba cy'amategeko abaraperi bazataramira abahanzi bazitabira igitaramo cyo kumurika tape icyumba cy'amategeko bamenyekanye amazina amaze gutangazwa higanjemo amasura mashya mu njyana ya hip hop byantangaje cyane ariko nazo twari twabigarutseho ariko twabibabwiye reka mbatema ayo masura noneho mwebwe yo lineup muze gukoresha imibare n'ibimenyetso tuze kureba koko niba ari ngombwa ko tubabona mu cyumba cy'amategeko bagendeye kuki yarakenewe ntiyarakenewe muri kiriya gitaramo rero cya Riderman na Bulldog cyuma cy'amategeko bazabayimurika bazafashwa n'aba bakurikira harimo uyu mugabo akubwira ko ari umwami wa trapish yitwa Kevin harimo na Kenny Keshot hakazamo Bruce the First hakazamo Betray hakazamo Bushari no kubaraperi bahoze muri Tuff Gang bari ku YouTube bashyize ifoto yabo duhere kuri umwe kuri umwe duhere kuri Kevin Kevin numwe mu baraperi bagerageje nabo kuzana muvoma cyangwa se gukora revolution kuri hip hop nyarwanda kubera ko nyuma ya trap nako nyuma y'injyana y'umujinya yabanjirijwe na crank ho gatoya akazanaho crank yari ubundi wenda ku bantu batazi crank crank ni injyana yo kwitaka yo kwivuga ibisigo jewe ndi gitende mu dutendo ntabwo uvuga ibazo by'abantu ntabwo uvuga ndi gitendo mu dutendo ndi nkoba ndi iki ndi iki ndi kokoriko iyo niyo crank yari injyana yo kwivuga nyuma ya crank gatoya haje injyana y'umujinya ishyizwemo ingufu na Tuff Gang noneho yo yaje ivuga ibibazo byo ku muhanda impfubyi z'u Rwanda uzikure ku muhanda amaganya urumva nyuma iyo njyana noneho haje icyo bita afrobeat afrobeat yo iza ari za ndirimbo zari ziri muri R&B y'amagambo y'urukundo ariko noneho agoragozwa mu buryo kibishobora kubyinika bigatanga umudiho byo mu kabari umuntu umwe icupa kavayibinga ari nabyo n'abaraperi babaye nk'aho bajugunye injyana y'umujinya bagahita biyontroducinga muri Afrobeat kugira ngo babone akazi ngira ngo nabyibuka abantu bateye amabuye Riderman bavuga ngo ntagukira umuraperi wabaye umurapi wabaye umuririmbyi kuko icyo gihe abakubise za piripiri abakubita igicaniro muri rege abarimbira ati get out of my zone izindi igicaniro yataye ya crank aza mu bicuruzi abakubita za reka mfukame abakubitira ngo ibihano ndabyemera baje baje muri za marayika baza ku musenyi bazana na Dream Boys go with me kabantu babitaga bangana n'abagambanye utashye ariko ababise gutyo basigaye inyuma bari kurwana n'ubuzima hanyuma icyo gihe ubwo Riderman na ba Bulldog na ba Jepoli bo bakoraga ibyo bintu bisanisha n'ibigezweho habaye abandi bantu noneho bifunga umuziki barifunga baravuga noneho twebwe barabara peri ntago tubakunda ko bishinjyana bagambaniye bagambaniye ba Green P harimo ba Fireman harimo ba JC ba Paxson harimo ba Pifla urumva ariko nanone ibyo byose byabaye mu gihe hari generation noneho imaze igihe iba medita ivuga ni ikintu kindi twakwe introducing muri hip hop ndabyibuka ubwo muvoma ya Kenya trap yazaga abantu benshi ntago babyumvaga ubwo nganji yafataga iriya muvoma irimo ba Bushari irimo ba Betray irimo ba Slam irimo bande na bande na bande na bande ntago abantu bumvaga ko bazataking over kuko njye ndabyibuka nakoraga kuri CFM akoraga Kicukiro Zinia kandi nanone ira studio babushari bakoreragamo ya nganji nayo yabaga Kicukiro Centre byari byoroshye cyane ko indirimbo zabo bazigeza kuri CFM cyane ko hari ikiganiro cya wamamaye kandi wamamaye akoranaga na hip hop cyane natangiye kuba accessinga mu bantu ba mbere pe icyo gihe ariko nago abanyamakuru bamwe babyumvaga ko kugasima hashobora kuba kugasima nubwo bakundaga zira ndirimbo barazanga Kenya trap ku mutima ntago bumvaga ko byashoboka ntago bumvaga ko umuntu nka Bushari na Betray bashobora kuvamo noneho
abandi bantu bashibuka none aho ubwabo babiri bagakora beef itarimo Riderman itarimo Jay Paul itarimo Buddha itarimo Buddha kandi byo bitarimo Niki itarimo Niki the general ibyo binari ko nanone mukuba haje ndi movement na ivuga ati no twebwe ntagari crank ntagari njyana yo mujinya ntagari afrobeat ntanubwo ari trap twebwe na turi trapish ni drill trapish ni drill bivanye mu bwongereza ni drill no dufashe ya trap yabakinya trap turai modifie suigize drill trapish gang iravuka ish Kevin araza aduha mutoto mutoso tujyane ku isoko ngugurira inkoko bakenike shirt bakenike shirt baraza Bruce the Fast Bruce the Fast araza akivuga araza bakivumbi baraza urumva ariko nanone ibyo byose hakabamo abantu babiri nanone ngiye mfata nk'abakame muri hip hop y'u Rwanda aribo Bulldog na Riderman kubera ko bagerageje kwisanisha na every single details ya generation yaje abana bacuruzi n'iyo mpamvu n'abakiri on top bagize ibihe byiza ariko ari mu gihe cy'injyana z'umujinya bagize ibihe byiza ari mu njyana z'amafrobeat bagize ibihe byiza ari izo njyana za trap na drill zirimo nonaha baracyarimo nabo bana n'ubu bari binabidefiniza ko mu gitaramo cyabo bagomba kuba bafitemo bitangaje kubonamo ish Kevin kubonamo Bruce the Fast kubonamo abantu bose abitray kubonamo bushare kuko barahuza ibya kera n'ibyo n'isezerano rya kera n'irishyashya kandi bakaba barisanije usanga Buddha yarakoranye ndirimo na bavuze fast bwebwe arimo Buddha ndirimbo nyinshi cyane za ba ish Kevin yaba makosa ama ara makosa no cap izi ndirimbo nyinshi za abantu bahanzi bakora drill bakora trap Buddha abarimo Riderman abaraho hafi uko no muguhitamo abantu bahanzi amakuru nagize nuko abantu bahanzi kuri babiri Riderman na Bulldog ni bo bagizemo uruhare mu guhitamo bazakura mu kimwe cy'amategeko kuvitara muri cyane kandi ntabwo ari ma Afrika yahisemo ahubwo ni Buddha na Rider zo bahisemo ngo dushaka bakumpamvu nanone zirenga nk'eshatu cyambe barebye umuhanzi ushobora kuba kuri uriya munsi azaba ari soba utazabura shobora kugendera kuri gahunda zabo kuko burabizi ko ni nk'abarimo ntago wa nta nimba ari ani a bareba umuhanzi ufite lyrics abantu bazaba bumva bareba umuhanzi bazashyira live ku Instagram zaba bushari bazi live na show kuban bareba umuhanzi ajya muri bootcamp bakumvira amabwiriza yabo kuko bazaba bootcamp yo bootcamp zatuma bumva muri mudu bajye mu gitaramo nk'icyabo pano vuga ngo umuntu avuye i Nyamirambo kandi Kigali hafi ni 5 yo isaya zekanze nk'ubitoya ni bootcamp mugatigo nashaka kubandi yatangiye kurepita nibo zabo ni live full live ku buryo mujyana ikinyabupfura ku kindi mukumva understanding ya hip hop umuntu uzagurita cyakatahana hip hop itandukanye n'uvuga ngo uyu muntu yaje saa 8 ari kwagira saa 5 uyu muntu yaje agwa yari kuza akaririmbira ministry niyo nizo mpamvu wahisemo ikintu nabonye kuri no liste ni kimwe nangarukaho nuko aba Riderman na Bulldog barafite imyaka myinshi muri umuziki baravuze bati indirimbo zose twaririmbye cyane ko nizo bazaririmba zazikira ko zimwe zakira zose bagiye baririmba ariko n'andirimbo nyine izo za pipipi zumva mu ndirimbo ziri hip hop gusa bazaririmbamo hanyuma barebye baravuga bati izi njyana nshyashya zifite influence nini zifite abantu bazikunda kandi bazikeneye kugura amatike n'urubyiruko narwo ruradukurikira bakoze batwumva ariko bakeneye kubona nabo bantu niyo bahereye bafata ishu baravuga ati ishu yakoze ibitaramo bya trapish concert yabikoze biba binini kugeza ubwo kano kana trapish imyaka ingahe bayi hari gukora ibitaramo mu kindi gihugu bikaba successful hanyuma bareba bushaho baravuga bati kinya trap ni movement ya kinya trap barabafata ni jare ya hip hop barabazana ko nyine bafite influence yabo babazanye irakunda cyane hanyuma bareba n'abana bakiri bato bavuga bati ni kenyeshanga mahirwe nabo bakeneye kugaragara ko nago zabona kenshi cyane Bruce the Face ari mu bitaramo byinshi nago zabona kenike shat ari maraza inshuro nyinshi baravuze bati nabo ni abana bacu bakeneye kuza mu hanga ubundi benshi bavangura ndamanga ngo nagakora n'aba bana bato ngo nago ngabisangamo ariko nyine ubona ko nabafite ku mutima nubwo atakora nabo kenshi na kenshi ariko nanone byanze bikunze ariko abafasha mu buryo burenze harabo aroyoza mu bisimizo bako kinirimo kubuntu ariko nago azavuga kuri mikro ngo uyu yakoze album yose album yose ayikozemo abandi arabwa ati genda ukore wenda wishyura umuriro gusa iyo ni support irenze kuza kuba ngo nagwaye kura ko cyakuri ni no studio bafite bangayi zibe nshize abagore studio ni igoro muhanzi mu Rwanda no ku isi yose so ni icyo cyo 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 bagize gutekereza n'abana bakiri bato nabo babereke ko igihe kizagira bagategura ibitaramo byabo
Mu cyumba cy'amategeko kandi buretse aba baraperi bikiragana gishyashya twavugaga baba trapish na kinya trap bagomba kuba barimo hariya. Kandi hazaba harimo abaraperi baciye muri Tuff Gang. Ubwo abaraperi baciye muri Tuff Gang byanze bikunze mu cyumba cy'amategeko hagomba kuzabaho umunsi cyangwa se amasegonda n'iminota byihariye yo kwibuka Jay Paul. Byo kwibuka Jay Paul ko niba bavuze ngo tuzakorana n'abaraperi bo muri Tuff Gang. Igare bizahita bingana na Jay Paul. Sibyo kubera ko Jay Paul akakanya we yarinza apfa kubwira ko ari we tough wenyine we wenyine ndi tough ngira ngo muranabyibuka amagambo yaravuzwe ko baje kwiretruva basanga ibyangombwa na stati ya Tuff Gang yarandikishijwe na Jay Paul ari wiyifite ngira ngo ni nabwo cyagiye bashwanye ari we wasigaranye Tuff Gang akayishyiramo ba Califani n'abandi abandi bakajya gukretinga Stone Church kabisa bakayimurekera. So niba rero baravuze ngo ako kantu tuzakora n'abaraperi bo muri Tuff Gang byanze byihari harimo moment iri special kuri Jay Paul kandi shaka kubandiza rimbe nibo za Jay Paul mu buryo nyine bari kurepeta cyane ikindi kintu ubwo ngubwo birahita bihura na Green P birahita bihura na Fireman birahita bihura na Pifra ariko se nanone Pifra ko numwe mu bagabo bagiye bagaragaza imikoranire idahwitse hagati n'abaraperi bagenzi be yaba Bulldog yaba Riderman yaba na Tuff Gang y'ubwayo urabizi kandi nawe wayivuyemo mbere akanayirimba akaravuga ngo nabateye umwaka n'ubundi namwe muzarangira aririmba Abika Jay Paul yamwamubika ngo azagwa mu bitaro noneho ibyo byose nyuma y'ibihe byiza nabonye kuri Papi ndashima Imana cyane narabyishimiye kubona Pifra akakanya hanze y'u Rwanda bara aya kazi ndagatega indege akajya Dubai ajyanwe n'umuziki kandi bigaragare niyo umurebye Papi ku mubiri ukamureba buryo ahagaze buryo yambaye Pifra ubona ko asa neza nta kibazo afite muri revolution ishashe ese Pifra nawe tumwitege Pifra twamwitega dukurikije nyine nka bitati cyambere yarakuze yamaze kubona ko ryahatana ryo mu busore ryarashize ubukano kanya akeneye support icya kabiri biriya byari injyana yari amaraso ya gisore yari injyana bagombaga nyine kubikora biri ariko ubu akeneye gufatikanya n'abagenzi nze ko nusanga Pifra ari muri collab ya Papa Cyangwe Pifra wa hambere witaga Papa Cyangwe ngo ni magaze ngo we ni cyangwa murabyibuka ntabwo yakabaye ari muri andirimbo ya Papa Cyangwe Pifra rero yamaze kubona kuko byagenda kose akeneye kuba ari kumwe n'abaraperi bagenzi be kuko imyaka iragenda isoko riragusiga iyo ugiye gufata ukaba mu ngunu ukaba ku kirwa cya wenyine ari kintu abaraperi ndimo gukunda cyane muri iyi myaka barimo baragenda berekana ko bya bintu byabaga bakoraga kera gushyamirana n'iki gutera amagambo ibyo ngibyo byakorwaga nyine kubera amashaka ga gisuri y'ibyose ubu ngoro baricira bakavuga bati yego twabikora tukabipanga tukabikora ariko none dukeneye gushyigikira cyane igihe bari ngombwa tukabikora kurumba nyine gura mu ndirimbo imwe n'umuntu umwe mwashora cyangwa se mugara mu gitaramo kimwe ashondanye mu kiganiro bari bagiye kurwana bigaragara ne yerekana ko nyine abantu bakuze bavuye muri ya myaka nyine mito y'abana yo kuba bateranye mu magambo biraho nga ubu ngo cyagezeho nyine gushaka iterambere izabesha mu gihe kiri imbere ikindi namaye ni ikihe kintu waduha nk'ikimenyetso fatika nka fact imibare n'ibimenyetso yuko ibi bintu ma Afrika iri kwishyira mu mutwe cyangwa se ku mutwe izabikora twabonye abaraperi benshi bahembwa amafaranga ari n'abahanzi bakuru mu gitaramo tukababura aka kanya bazaza ari akatenize cyangwa se ari abafata baje gufugu ni minota mike gufasha umuntu kigendera aka kanya utu tubyizere ko Pifra zaba hari Fireman zaba hari Green Paz zaba hari Bulldog zaba hari Riderman Bruce the First abo bantu bose ma Afrika ifite ubushobozi bwo kumanaginga bara baraperi marigre y'imico mibi yabagaragayeho nubwo atari yo sura umuntu ashaka kugurije yo guhora umuntu abagaragarizamo ese bazakora iki bazabashyira nkuko tuzi muri Miss Rwanda babajyanaga muri bootcamp mu rwego rwo kubategura kwitegura event nkuru bazabajyana muri hoteli babafungiraneyo bazagenda bazi muri muntu bazamuha amafaranga wenda making sure ko nta bukene nta tajya guhigira handi nta rwitwaza azagira niriye banga wamenera ma Afrika yuko ibi bintu ifite ku rupapuro no ku munsi w'igitaramo ari byo tuzabona Amerika mere kuri Riderman na Bulldog n'abahanzi bo igitaramo ni icyabo no kufatanya na ma Afrika buri ma Afrika gushyira mu bikorwa imishinga ya Riderman na Bulldog bivuze ngo ntago ari igitaramo cya ma Afrika ubwo ni icy'abaraperi babiri ari no bagize mu guhitamo abahanzi bazi neza ko ireri bazakora izangi zina ry'igitaramo cyose nufata dufate Ish Kevin
ni umuhanzi ufite ikinyabupfura kugeza ubwo n'igitaramo we niba ateguye igitaramo kano Olympia yakuzura akajya ubundi bigakunda ntabwo ashobora gukina n'igitaramo na rimwe nta none yarahamona na rimwe yatumyemo akabura mu gitaramo ahagera mbere agaperforminga akigendera ari soba ameze neza tujye kuri Kenikeshat ni umuhanzi managingwa n'umukobwa murabizi ni umuhanzi wibera muri studio no mu rugo udiringa n'akazi gusufite ikinyabupfura kiri ku murongo tujye kuri Blues the Fast akeneye move afite amahirwe yo kuba yarakoranye indirimbo bwebwe igasucceeding aba afite remix zarimo n'aba Green P n'abandi nayo imeze neza ariko afite umugisha wo kuba ari kuri lineup yari ikenewemo bazi EO abarapiri benshi mu Rwanda bakeneye lineup baroganije bakeneye lineup ariko ayigezemo nta kintu na kimwe yakoze usibye ibikorwa bye ntabwo ari ubango ni inshuti cyangwa ruswa ni ibikorwa dufate bitire yarubatse murabizi neza ko yavuye iburayi bumutega iminsi nka zatoroka arata n'umuhanzi ukeneye guhahira umuryango no gukomeza kwerekana ko hip hop ari akazi tujye kuri Bushari yarubatse afite umuryango avuye iburayi yararimba mu tubari yararimba muri Leyonde yarajya ikarongi ejo ndarahangaha nta n'utwe twumva ngo yabuze muri gitaramo uko arimba muri Leyonde ajya ikarongi ntabwo iyo ndya bisanzwe abo bahanzi bose nubafata urasanga bafite icyo bagore cyo gukunda akazi n'imiryango n'ikinyabupfura nta namabara tubaziho ikindi tukareba ngo ma Afrika yo ubwayo ikora iki ifite shako bande bamaze igihe bakora repetition irimo zabo bazarimba indirimbo zo mu buryo bwa live ariko nanone ni iyi ma Afrika ni company abagwa bafite amafaranga bahagurukije kidumu kibido bafite ubushobozi bwo kuba barateguye iteramo cya kivumi king bateguye ya Colors of Africa urayibuka yari mu byo kurya ne yasakitse cyane hari ikindi cyangwa bateguye muri Kigali iki cyo kurya cyari successful cyane bafite ubushobozi bwo kumuhanzi wese bahamagaye aza tuje bafite studio irimo igure mbono yari gukora imiziki bivuga ngo umuhanzi ugeze injeniyeri wawo mu birebana na repetition ni nawe uri gutoza abo bivuga ngo umuhanzi bande noneho nabonye ma Afrika aranayikoreye deal bagiye kujya bakora bacuranga live kuri televiziyo y'igihugu buri wa gatanu bivuze ngo bari mu maboko ya society ifite byose abahanzi bifuza kuko tavuga ngo kuko imaze imyaka myinshi cyane bavuga ngo album yababuze umuntu utegura igitaramo cyabo babuze umushoramari washoramo ngo batuye igitaramo cyo kwibuka Jay Polly ibyo murabizi ubwo babuze ubushobozi bwo gutegura igitaramo cyabo bagize amahirwe shoko bana bahita bafata nabi kazategura igitaramo cya Tuff Gang kigasi kikaba cyaba gikurikije iki cyumba cy'amategeko ikindi haza aba boot camp ko urizamo kuri yabumvisha ngo iki gitaramo muziko hip hop ifite isura mbi abahanzi baraza aba boot camp nanjye abantu ndagemi izagira akamaro karenza k'igitaramo kubera ko yubwayo izaconnecting aba baraperi bundi bushyashya no kubereka ko ari business ya mikino yarangiye ereri no kuri stage urangizwa kariyeri yawe yose ikina ariko ari kwinjiza muri media dukora beef ariko turi mu kazi ariko tureka imikino yo kuza kuri stage iyi ni image mugiye kumurika hip hop winuririmo ujyana amafaranga ujye gusinda aside pembeni n'abantu bawe kuri stage hari minisitiri hari umushoramari hari umunyamakuru waje kureba amakosa gusa ntabwo yaje kwenjoyinga silver play yaje kureba nyine kizatuma acuruza ati ndebe baba rapere none wamwimye ayo makuru urumva ikintu cyaje nicyo nicyo bootcamp izamara izaba abarapere bagomba kureba bagaharanira isura ya hip hop bavuga ati bayambitse cyash none ubu ngubwo bageze gukwerekana berekane ko bakora gutegura itaramo cyabo bwawe kikagenda neza kuko nazo ari twabonaga wa wundi uvuga ngo anenge yo hip hop azavana hibya nenga nasanga abarapere bari ku murongo Rix bagenda na Shock Bande ya live yo tuzi muri gospel cyangwa baririmba uratekereza kuzongera kuvuga iki ngo hakabura uriya muntu uzagwa kuri stage uko byagenze bikaba ku murongo neza ngira ngo urabyibuka mu minsi ishize Riderman na Bulldog basangiye n'inshuti zabo z'abanyamakuru bakavuga ko ntabwo yari press conference ko ari ugusanya ko yabagiye muri muganga ko press conference zaba igitaramo cyegereje ntago ari ruswa iri technique mu buryo umwe cyangwa ubundi kuba ati nubundi bari abantu niba bayoboye industry reka tubahe ruswa iri morale PR nziza fata PR nziza ni ugufata amakosa yawe ukayahisha akavuga ibyiza gusa ku isi hose none si wagira ngo twebwe ubwacu nta bibi dufite abahanzi se baririmba nta guzi ko benshi batwara basinze bakabafunga tukanga kubivuga akazavamo ubuzima bugakomeza uko muba muri kumwenda iryo joro PR nziza ni ugufata itangazamakuru mukaba inshuti kumva ko nimba avuze ibi nawe yivuza guhombeje kuko rufata kiza cya era nshyashya nera nshyashya ni ikimenyetso kiza ku giti cyanyu mbona kuko
ntabwo uzaza ngo uvuge ikintu kizahombye icyuma cy'amategeko kandi Riderman ari umuji wawe ahubwo ikintu nabonye mahare n'ikintu uzaba nawe wihombye reka nk'ikintu nabonye mahare wowe tubihuza n'amatike kubera ko kano kanya ma Afrika ndayishimira kuba yarasoye amatike mbere tumaze no gutanga amatike angahe nabiri tumaze gutanga amatike abiri atatu arabura bitatu arabura abiri ubwo nabiri tuzatanga mu cyumweru cy'igitaramo kugira ngo abantu bagire ibyo bintu byo gukora n'abari abanyamakuru kwakira abanyamakuru bakuranye nabo babazi kuva ku ndirimbo ya mbere bakumva ibitekerezo byabo birahurira he no guseringa ticket kubera byanze bikunze ngiye ikintu nifuza uko tabasonda nzashimishwa nuko Riderman na Bulldog bakora sold out kandi bakayikora before show nange nizo nifuza tu ibintu nibibiri nabonyemo hari ikintu cy'ambere ko ari kwiyegereza media nyina bereke ko bakeneye imbaraga zabo kwafasha kuvuga ku gitaramo kukigarukaho inshuro nyinshi kugira amatika akomeza gurwe ibyo nakantu keza bakoze kuruta kwakura press conference buri munsi w'igitaramo kibe indi miso arabatereranye nyina barabaretse aha ngaba biteguye imbere bereke ko bimeze gahunda yabo barayizi cyane ikindi nago amatike nago necheza ko bizagorana ko amatike y'abasold out bitewe n'uburyo abafana bashaka iki gitaramo cyane byaragaragaye ahubwo icyo nabonye muri iki kiganiro bakotse ngo si umuhuro ni nk'umutego batize itangazamakuru cyangwa se abantu bari muri industry buriya ko ara haba yo gusangira ibitekerezo bukeneye mukeneye uno mutego kubabwira ati ubuge murimo kunenga ntiyabo no kunenga igitaramo nyuma yaho ntago mwabitubwiye tuzguhura ntabwo ntago mwabitubwiye duhura none se niba haba yo kuvuga ati mwamuke gukora iki n'iki n'iki ariko ni bigeze mu bibabwira no waza kunenga iki warababwiye ati muvuza kuri ibi n'ibi no transition ni kugeza igitaramo kibaye nta murapero urimo hariya uzagaragara mu makosa iwo niwo mukoro bafite natagaragara itangaza makuru bizanenga iki ariko iki nyine haba kuvuga ati igitaramo cyakomeje kwa kimeze gutya hano uza kukubwira ati nimuzashire mu ntebe hanyuze oya barabiganire nyine ibyo baganiriye ibyo ngivyo nyine ntabwo hari harimo amatabure cyangwa mu kwera kwashira mwanya wo kuvuga ngo muzatunenga iki kandi ari mwe mwaduhe ibyo cyo cyuka kuko itangazamakuru ariyo tagaragaza ibyo ryifuza nyuma ryari kushyira ku meza rigacenshwa hari ya rero ngo barabiberetse barabibahereza dufite ibi ngo muzabinenge rero mwitoreza cyane ari nabyo abategura ibitaramo bakagiye bakora mbere bakareba abantu bavuga ari kijyana mu itangazamakuru ry'imyidagaduro bakakucaza mbere mfite idea yo kuzana kidumu nakora iki bikazagenda neza mfite babe experience nakora iki no kuvuga ngo press conference muze tuganire ni press conference bino kavuye eh Riderman uzaririmba indirimbo zingahe ebyire eshatu bizagenda gute na gute ibini ibiri habi bari press conference ariko kuganira bibaho mu bikorwa byose byo mu Rwanda abantu bagura amatike Everine n'engera dushiriyeho amatike abantu bagura amatike karahari bagashyira bakande na kanyenyeri bafite na code babiteguye neza cyane code itike legra mbere y'igitaramo ni 2000 ku munsi w'igitaramo bizaba ari 10,000 VIP ni 15 ku gitaramo ni veni VIP ni 25 ku munsi w'igitaramo bizaba ari 30 hanyuma kino gitaramo nta mateba arimo kubera ko ni igitaramo bifuza gusangira ndetse no gutaramana n'inshuti zabo kuva day one ni culture hip hop kuva ku munsi wa mbere Bulldog aririmba umunsi w'imeruka kuvuga ku munsi wa mbere Riderman ko marutenderi kugeza kano kanya bayoboye umurwa barashaka kuzaba bari kumwe n'abo bantu ese uwitwa Vianney Marcelo amatike atanu yaguriye abafana amafaranga yarayohereje Clément yafite yaguze amatike Clément agaragura ariko amafaranga abafana tubafite amatike amafaranga barayatanze ni VIP imwe oya ni VIP sha ziraza 25 ni VIP abayice muri vivi 25 Marcelo rero reka mbanze mubabwira Vianney Marcelo ni umukunzi wacu burangiye abantu badukunda pundi nabo njya mbita abafana oya bari umukunzi abari n'umuvandimwe bene bari umuvandimwe n'abakunzi ni umwe mu bantu bagutangiye kuva ku munsi wa mbere tariki 18 z'ukwezi kwa gatatu 2024 kugeza uyu munsi Vianney Marcelo ntago atinya kukubwira ibyo yiberamo business ye yitwarira ikamyo aravuga ngo mvuye muri Ohio ngiya arakubwira ati twebwe nagize amahirwe kubera kuntu ikiganiro cyanyu ari kirekire amasaha atatu kiramfashe warangije kurangiza leta nyirangira nambuka leta mva Texas nkagera muri arwana n'urubura we agenda umuhanda wose ngo ntagasinzira ngo ashyira amagasemo rero nka Vianney Marcelo njewe nguza amatike atanu mu gitaramo icyumba cy'amategeko kandi ya VVIP ati nakagombye kuba mibereye kubera ko nkunda Riderman na Bulldog
ariko kubera ibibazo byo gushaka twese murabizi ukuntu duhiga amafaranga n'ubuzima abantu batanu ngomba kubarisha ese abakunzi baradari bo baguza amatike bari tayari yo kubarisha VVIP ari kindi kintu mutamenye burako cyangwa abandi bakunda radari baguriye amatike abandi wenda na rusange wenda nk'amatike ijana urumva irara bumiso kabiriya ari mu bantu bayiguze uri arayifite arayiguze kuri 5 aziwe kare Tayisa tanga byoroshye cyane. So dukene nabandi bakunzi baradari bagurira abandi bana matike. Badafite ubushobozi bakunda iko. Kuko kugeza mu nchingano cyangwa se mu bidushya twabazaniye ngomba kubarisha sho na matike. Ya buri gitaramo. Genda shaka kujya mabana itike nk'abahane n'itike y'imodoka ya moto. Yego. Ngamije ndashoko agiye mu gitaramo afite itike ya kwitabira ngo wabuze kugera cyangwa ngo amafaranga yo kunywa icupa. Amushakira kuba ko mu bitaramo abantu iki gitaramo cya kidumu kizaba cyatewe imunga na sko. Iki gitaramo tari ko aba hari amabusho. Hamukubita bushe 5 ziwanye na macupa. Iki gitaramo tari mu 2011. Abakunzi baradari twumve mugere ikirenge mu cya Vianney Marcelo. Mugurira abafana amatike. Ugatakaje amafaranga ngai VVIP 2025. Imbere y'igitaramo ni 25 ijana na 25 ijana na 25 byose arabireka by'abafana batanu bakunda radari batatu baratsindiye arabura babiri ntago ari ngombwa ko nagurira batanu ushobora no kugurira abakinnyi ushobora no kugurira abafana ijana wenda ukaba na specific ukavuga ati njye nabonye umuntu nk'ubu ngubu pinga Riderman na Bulldog fata muguriye itike iyi tike uzamakinge shuwa ko uyihaye venker unamunyereka ariyo aha arafata ifoto Ano muri radari rero ni muzagire ngo hagira uwijara jara gura matike 10 ya 7 bose 70 tuyatangira hano kugaragara rwose se gusupporting abahanzi nagaruka abanyamakuru benshi ngo njye bamanirwa nkuvuga ngo nurangurira nakavuga ishingano ababona ko no kuko kumuvuga ni inshingano za nabo ni content none ka dahari adahari se wavuga umuntu wajeje ibirayi Nakazi uri gukora. Ufasha umuntu ufasha mu buryo buri morale, mu buryo buri physique, mu buryo buri financial, mu buryo bwose. Kandi umuherekeje. No mu buryo buri spirituel. Ushobora kuba ati ngiye byo byose nabyo mfite ariko ngenda senga bikaba. Ndamusengera hawe to doubt. Umuntu witwa Migambi nyawe, ubwo Riderman na Bulldog bahuraga n'abanyamakuru b'inshuti zabo. Urumva uwitwa Muyoboke yatanze. Uwitwa Ankosti na Guratep. Emile na Gura nawe. Uwitwa Emile na Guratep. Uwitwa Bayingana na Guratep. Yego. Uwitwa Filipita yemera kuzacurangira ubuntu. Hanyuma Migambi nyawe aravuga ati ibyo byose njyewe nabyo mfite ariko ngende umuhanuzi. Ndasenga bikaba muhaguruke mbasengere cyo gikenewe burya kubisengera amavuta igitaramo cyanyu gisiga amavuta kizagende neza atazagira n'ukica wowe ko rukushoboye making sure kutanze ubufasha bujyanye nuko kubera ko mukirwa aravuga ngo buriya ngo gucumisa ingufi hagaba kwinyinde kandi uburi mu byizi muko nako batagize n'ubusabuta buri ya ibitya 7 iruti ubusa na ufasha wowe uko rakira bakora Teri wendi 10 kugira abantu bakwica radari bajye bare barayuvya YouTube wendi 10 telefone 10 bakambaze bajyanye muri IDC Image Designing Center niba ujyukenera service nziza kandi zihuse mu bijyanye na printing designing na branding company izewe ni Image Designing Center IDC Limited aba naba mbere mu gihugu cy'u Rwanda niba ushaka kuba uwa mbere mu gukora ibyiza bagane nawe bakorera mu mujyi wa Kigali ahazwi nko ku Mpara bakora ibyapa byaka n'ibitaka wa branding imodoka na office n'ibikoresho byo muri office bandika ku mipira ku ngofero no ku mashati ndetse n'izindi services zose za branding designing na printing niba ushaka gukoresha komande yawe bahamagare kuri 0788 8872 18 ariko buriya IDC mu rwego rwo gukomeza kwi brandinga gerageza ukorane n'abahanzi yana profit cy'amategeko main stage ni nge uzayi branding yose yose itangaza Ya zaba redi karupe tise
aho batamo kabifotoreza ifoto yabo ko ari babiri ya Rider na Bull abantu bajya muri kwifotoreza eh abara hano kwifotoreza abantu bifotoreza ibira bya pa babateguye biriya bibona itangaza makuru ryose rizaba ari hari IDC ishobora kudutera imunga ivuga ngo njewe kupritinga imipira 10 yo muri radari iri ya mafoto ya Riderman na Bulldog cyumba cy'amategeko abafana bazinjira muri concert basanga hanyuma reka tujye no muri Keza Andrande kuza shop mamutekereza na bikino baduha mu cyumba cy'amategeko ashobora koza imodoka n'eshanzu z'abafana bambaye hamagara kuri 0788633 tuguhindurira imodoka cyangwa se tuyitake kave twe duhindurira imodoka za audi models zikaba new models zaba imbere cyangwa inyuma tuziremera ubundi bwiza butangaje kuko ducuruza na PS zazo ndetse n'imitako yazo tuzindura twifashishije ibikoresho byabugenewe birimo body part na body kit dukora na interior design imbere mu modokari harimo ama radio dashboard amavora ama seat cover amatapi sound gushyiramo amasupika n'ibindi mutugane kuko tubakorera n'imitako y'inyuma ku modokari aho tuzambika za marche pieds zigezweho amajanta agezweho amapine ama Porsche ndetse n'ibinyoteri hanyuma rero Keza Andrande kuza shop tukaba dukorera mu gasatu giye kuzamuka mu cyerekezo winjira muri station ihari ku iduka rya nyuma rihera abadushaka ni maduhamagare kuri 0788633 aba bantu tubabyaza umusaruro gute mu cyumba cy'amashora kuko bati imodoka za mbere eshanu zagera turazikoresha ukwezi kose batishyura tuzibahindura zasharwe za huindura amavora ama fitka cyangwa se imodoka abahanzi bazagendamo tubaye imodoka eshatu zakurutse muri Keza Andrande cruiser shop cyangwa akaba imodoka imwe brand bari hamwe ko bazaba bari kuri kora red capeti ikongera ikamucyo ushobora rero noneho muri Keza Andrande cruiser shop kwati twebwe dutanze GP ebyiri zibrandinzeho Keza Andrande cruiser shop zitwara abahanzi bose akakanya abahanzi bari muri media tour izagitwara abahanzi ku isibo radari ibatware nk'ubu ngubu Riderman na Bulldog ninjoro baraza kuba umukanya baraza kuba bari muri The Choice Live ku isibo TV Nejo banyuze imodoka ari bajemo ni yande ni ya Keza Andrande cruiser shop imodoka ari bari buzemo mu gitaramo ni ya Keza Andrande cruiser shop hanyuma munasure YouTube channel yacu itwe Sibo TV and Radio urasanga ibiganiro byiza by'abanyamakuru n'abasesenguzi mukunda YouTube channel nyayo itwe Sibo TV and Radio official twebwe uburyo twabafasha nibyo turimo nubundi hanyuma bajanye na no koza imodoka nabyo rero abangaba ni muri auto server bikoraho aba nabo muraza kumbwira icyo bakeneye cyangwa se icyo bafasha muri iki gitaramo bagaba batanga serivisi isuku n'isukura ku modoka z'ubwoko bwose neza kandi buryo bugezweho kandi vuba imodoka yose yageze bayikoraho rikaka dore ko afite ibikoresho byabugenewe n'abanamba banyamwuga ushora kuhamaga imodoka yawe bakaza kuyifata bakayoza cyangwa se uko kayijyanira muri serivisi batanga arimo gukeshya irangi ry'inyuma ku modoka bizwi nka Simonize hanyuma bakavanaho udusharure ku irangi ry'inyuma ku modoka nta manzi ugomba kugenda mu modoka isharuye idasa neza n'ibikunda boza moteri y'imodoka amatara ibirahure ndetse bakora steaming bakoze imodoka yose bimwe byitwa full wash niba bakeneye basange muri station ya Ingi nateganye na Classic Hotel ndetse ubukeneye kubahamagara bahamagara kuri 0784 5529 3 bakora amasaha 20 aba rero bafashe iki mu kimo cy'amategeko abangaba guza imodoka zatanzwe na Keza Andrande Cruiser abakoze kugira isuku urumva kugira imodoka izisa neza biratangaje ko n'umuhanzi yaza mu modoka iri ivumbi ugafotora ugasanga ntaje ko iri ivumbi nyine yambaye inkweto y'umweru isa neza abaza bambaye nk'abaraperi babyibuka neza agomba gusohoka mu modoka irimo isa neza nyine igaragara neza yavuye muri Keza Andrande Cruiser shop cyangwa se auto serve yayikozeho rikaka